njyana kwa muganga ngeze Kacyiru dokiteri arambaza ngo wafashwe gute aho kumubwira njye naraturitse ndarira amasaha abiri ndamubwira ni nta kindi ndwaye niba ushoboye kumvura adeperi bariyumvura niyo ndwaye ubwo itororo nzarikunda gute usibye no kurikunda n'igihugu ko ririho ritwangisha igihugu niba izakora ibi navuga ngo ni igihugu cyamutumye kwica abantu niba umuntu agannye amategeko ngo ahabwe ubutabera umuntu nk'uri nk'umucamanza nk'uri agatanga ubutabera bumeze kuriya biriya ni ibintu butandukanye ku bakozi bamwe baregera bimwe ibintu bisa njyewe reforume ziraba na leta zikora pe ariko itegura abantu ntabwo ifata abantu ngo umukoresha agenda aryame arangiza buca azahita akubitaho badukoresheje inama kuri 30 z'ukwa kane kuri 3 z'ukwa kane batubwira ko ari amavugurura agiye kuba nibwo bwa mbere twatubyumvise mu matwi yacu baduha ibaruwa itwirukana kuri 29 z'ukwa kane iyo nama ntibanavugaga ati nibura ayo mavugurura azaba igihe kinini nibura ngo dushake akazana ko mu by'ukuri Izayi yakorewe abanyarwanda nibyo ibintu Izayi yakoze ndahamya neza ko nibura n'10% by'abaturage batuye u Rwanda cya 20 nibo batabifite ingaruka ubusa abavandimwe banjye birirwa bahangayitse kubera yuko bari bahangayitse nta nubwo banasengera muri ADPR rwose ariko ikibazo cyabaye muri ADPR cyabafasheho ubusa umubyeyi wanjye ajya gushyira isambu ku isoko yishyura ADPR koko arambwira ati sinakubwiye wavaga mu baro w'umujyanye ko ntabwo mpamya ko perezida ibi bintu abizi niba abizi se mu by'ukuri abanyarwanda bararetse twitwa neza imana izamuhembere ibyo yakoreye abantu umubabaro ababaje abantu izamukubire karindwi izabimukorere nawe yumva ukuntu kubabara bimera akabaye muri ADPR ko kararenze kabisa ngo yababaje abantu yababaje twirukanye ababaza abana bacu bakuye mu mashuri imiryango yacu iriho irishyura inguzanyo twari twarafashe icyo gihe bavuga ngo nishyure 600 ndakubwiza ukuri ko data wambyaye atuye mu karere ka Kirehe yashyize isambu ku isoko agira ngo yishyure ADPR ayo mafaranga itaza gutesha akazi impuruza ku nzu y'abana bane abura umukiriya mu by'ukuri reka mubwire abanyarwanda turababaye tubabajwe n'ibintu Izayi yakoze n'ingoma ye mu by'ukuri bahemukiye abanyarwanda mu buryo buteye ubwoba ubu ndi mu rukiko rw'iki rw'ubujurire nabwo mbifashijwemo n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya mu by'ukuri nibwo bwatumye njurira nari nabuze amafaranga y'umunyamategeko reba ku manwa kuri mu manza n'akazi ufite nibwo rwatumye njurira bampa icyangombwa cy'ubukene niyo wajya kubabaza nanjye ndagifite nakikwereka wari usanzwe uri umukozi ukora ndi umukozi nakoreye itorero kuva Imana 2008 noneho nabaye umwana waryo 9/5 ibyo itorero ryagezeho byose ni twebwe twabibagejeje amaboko y'abakristo ariko ntibadukoreye none se ari ufite abana bangahe njye mfite abana babiri umwe yari ageze mu mwaka wa 3 wisura segonderi ubu mubwire ejo bundi umwana wanjye yigana ku kigo cya Kagarama niho ntuye yabo nari naratanze 2,200,000 sigaramo 30,000 umwana bamwangira ko asusha kubera ibyo 30,000 ibyo byose ni ibinyibutsa ibyo Izayi yankoreye ntarigeze mfashwa mu buzima bwanjye nkubwire ko umwana wanjye agiye gususha ari inshuti y'umuryango mu rwego rw'akagari yambaye ijire iramujyana mu by'ukuri Izayi yarahemutse yaduhemukiye njyewe ukuvugisha nitwa Karitazi Joseline ntabwo sindi n'umubwiriza butumwa nuko wenda itangazamakuru abantu bavuze havuze abapasiteri ariko nta muntu izataye muke njyewe nari umukonda burende n'umunyamabanga w'itorero yego muri mu karere ka Nyarugenge muri paruwasi ya Nyarugenge hanyuma kumemukira njye kunyirukana mu kazi ibyo ni ibisanzwe ariko yanyirukana akantu ibyanjye
No, no, nana memukire ngo anteze ikibazo cya banki. Noneho nakomeze no kumurikirana kugira ngo afate n'ibyanjye. Wenda kugira ngo mbikubwire neza, yaratwi yaduhaye mesaje ari saa cyenda. Saa cyenda z'amanywa? Z'amanywa z'umugoroba. Ari paseri za isuri ya muvugizi? Akavideo kagaragaza umukozi watsinzwe amasomo ngo reka mbohereza aka kavideo ngo nako ngo ni kimwe ngo ni nka kimwe mu bintu byo gutakaza akazi twebwe ntacyo tuzi ariko turabyumva amatwi yacu ngo mbihanganishe ngo n'abandi byabo hashize akanya tubona konabure w'ururemboreje sms wumvisabwe n'umushumba w'ururembo ngonda ngo umutima ngonda ameze usayi Nyabigenge ariko urugero rwa Nyabigenge kuko ba netiwaka zaza ari gucika saa yine zigeze twagiye mu nama ururembo rwose abakontabure bose n'abashoferi turangije tugiyeyo badusomeye ijambo ry'Imana umushumba w'ururembo ngo nzakujya imbere kamubwire nimbikubwira batwiciye umutima batwicira n'ubugingo n'ubumuntu barabwica baradusomera ngo nzakujya imbere ngo nkwereke icyo ugomba gukora w'ururembo umushumba w'ururembo kandi bazi icyo bagiye kudukorera ari umushumba w'ururembo bw'umujyi wa Kigali ninde yitwa Barante noneho undi nawe arahaguruka aravuga ngo kuko mwakigerageza ikizaza kitari muri rusange batugurira ngo kandi nta mutwara Imana izakwikoreza itabashije kukora mu buzima bwanyu mama mubwiye amagambo Jena chizwi, chenda na gatara tumitoro ya jitu. Jari tore rungunda, na wana gumusumba, na mwona mo umukozi w'Imana, na mwona mo mbje. Ari kibi nubadu kure yu mwusu. Na nubu mwusu nilava mwumutuko wangu. Basi wawa mwote ni chujiesi? Wai sako kanya. Watu gati mwilanga anirero, kwela mavugu lali mwala depe harabanu wataka rakazi. Gutyo nta baruwa y'integuza bahaye umuntu ngo nibura yishakira akazi ahandi tekereza kuba uvuye mu rugo ugiye mu nama y'akazi wikopesheje umuceri mu iduka wagenda ugahabwa ibara ukwirukana nta cyaha wakoreye ikigo nta kintu na kimwe nta n'imerekezo baguhaye imerekeza ntazo bari baduha baziduhaye ku itariki icyenda nabwo baziduha uwo izayi uwo budigire nkubwire turababwira tuti mutwereke ukuntu mwatubari intege kubera yuko twari twamaze kumenya amakuru uko bagiye batuha iyo bishakiye batabaza imperekeza nk'uko amategeko aziteganya urumva ni ukuvuga ngo bari bamaze umwaka baduhemba uko bishakiye kuva kovide yaza ikimbo cyo kuduha 2200 ngene nahembwaga abakozi b'Inyarugenge bakaduha 5000 aba kuri 2200 abantu umva rurive ndayifite historique turazifite noneho jyewe nari narafashe avansi zitarehe mu kwa kabiri bayidusinyiye Ruyenzi Ernest bayizayibagiyeho ntibigeze bifuza ngo se
abakozi baba bafite ibihe bibazo ese nidukora bino bintu turateza ibihe bibazo bo baje bakora ibyo bakoze batitaye ku ngaruka ya buri muntu uwo ari we wese ubwo ngubwo turagenda turamubwira tuti se mushumba ko banki yatangiye kunera penaliti mbwirira Buyenzi Ernesti ko mu kwa kane batangiye kumpemba bampemba kimwe cya kabiri nyamara teteri badekaraye yose ibyo mubwira bigaragazwa na rurifi bya RSSB kuri banki hagera ijana na mburuko ni banki atangira kunera penaliti nawe ngabe se ko banera penaliti erubwo ntibuse Sindi ya jine ya gariki. Hidu wa gariki ya tuli weshi. Nuhi mapronda zifiti. Yandi chila banke. Kwa gariki nguza nyomu kuzi uituwa runaka. Kuberu ukungu bugate we na COVID. Kwa gari wa habu mshara mko ilu masazana ya kazi. Ari wa rahabu ubufasha gutuma wa honu mriyango. Kwebe tu biumbaga wa Kristo. Sibijo. Izayaji. Naise. Akora biri yabanje kwirukana aba pasteur 414 akurikizaho aba bakona buri 414 n'abashoferi b'uturere 30 noneho twebwe rero turababwira none ni muza amafaranga yayo muduhimerekeza zibazwa n'amategeko uduhe ibirarane by'imishahara ntidufite muduhe integuza umva ko twe twabakaga integuza y'ukwezi niba turabakozi bafite kontra tugengwa n'amategeko y'umurimo mu Rwanda ntabwo tugengwa n'ibyo mwebwe mutekereza kudukorera barabyanga bamaze baratwiborera nako ntibanabyanze baratubwira ati kubera kuko twababariye ibyo ngibyo nta kintu bivuze tujya ku mugenzuzi w'umurimo mugenzuzi w'umurimo watumizaho kabiri n'ibita dutanga ikirego mu rukiko umugenzuzi aduhaye inyandiko ijya mu rukiko kwa deperitita tugeze mu rukiko baduha inama ntegurarubanza deperi ntiyitabye baduha igihe cyo kuburana baduhaye igihe cyo kuburana na deperi iraza umunyamategeko wabo bahakana ko uwo mushahara nige mvuga nigeze muhinduka kandi histori ihari dore vya ka sosiyali ihari tunaona ga ufatiriwe n'inguza muri banki barakunona baravuga ngo binerekana ikime ubwo umwaka kitaka yarari kuvuga ati bampaye imerekezo itari yo ashingiye ku mushinga noneho bavuga cyerekanye urupapuro dekayohereje kwaberetse urupapuro deka yohereje umukoresha agomba kwandikaho salari neti y'umukozi na salari buriti inasinyeho n'umukoresha Ruyenzi Ernesti umushumba w'itorero rya Nyarugenge rya ADEPR umunyamategeko aravuga ngo ibyo nibyo bagambanye na deka ngo bamuha avansi nyinshi umucamanza avuga none se beka niyo yabasinya ikintu cyaje kumbabaza ngewe pe twahuranaga n'umucamanza yumiwe ariko nanone agakomeza no kugukurikirana ugakomeza gukomereka cyane none se bakomeje kugukurikirana icyo gihe reka mubwire kubakurikirana muri ADEPR na ADEPR ikimenyetso na ADEPR ifite ku muntu wese unarega cyo kwisobanura niwe naguha pasiwadi ukajya muri sisiteme y'urubanza wasanga ibimenyetso byose bihari byanjye ADEPR na ikimenyetso na kimwe ufite birangije berekana ko gutya urubanza ruri busomwe bahita bagaragaza ko bamenyesheje umugenzuzi w'umurimo ubwo ntabwo nirukanwe mu buryo bunyuranije n'amategeko nibaza se
kumenyesha mugenzi z'umuyobozi w'umukozi nawe. Ese ubwo yari wowe wenyine urega cyangwa n'abandi barimo? Turi benshi twareze, ariko umwe yagiye areka ku giti. Noneho barangije ikintu cyambabaje, ariya bantu Imana izabababarize, kuko ntabwo njye naba ndi umushumba nyobora intama ngo njye kubwira intama nyobozi. Bagiye gusoma urubanza rwanjye, ntabwo barusomye ntibanarusomye rimwe, barwongeye ngenda guhamagara perezidante, bari kusoma kuri 28 z'ukwa mbere, muhamagara kuri 3 bikiri ko bazarusoma kuri 28. Perezidante ajya kureba urufite, barwimurira kuri 28 z'ukwa kabiri, nabwo ntibarusoma ntibarusoma. Bagiye kurusoma baravuga ngo ikirego cya Karitesi Joseline nta shingiro gifite. Bantegeka ko njyewe nishyura ADEPR 600. Wishyura ADEPR? Yego. Arara. Ndabifite ngibi bihari. Nende kukubwira nibikubwira. Njye ndabifite ngibi bindi mu ruhande biranditse. Iyo ni imyanzuro urukiko yasohoye. Ndumirwa ngo ADEPR ntiyagombaga kumpa mu gihe yampaye iperereza. Ngo ibirarane by'imishahara ngo bikubiye ariko gato njyewe kugira ngo mbe n'imyanzuro yo kujuriza. Narinze kwifashisha transparence n'imyanzuro igaragaza icyo bagendeyeho baca urubanza, bari banze kuyishyira muri sisiteme kugira ngo najurira. Njya muri transparence ndabona ko njya numva murwanya akarengane. Ibi bintu ni ibiki? Ndabibereka byose n'ibimenyetso, bavuga ati ibi bibahose nibo bampamagarije imyanzuro y'urubanza. Maze kuyibona nsanga umucamanza yaravuze ngo Ade Joseline yagombaga guhabwa integuza kuko yahawe iberekeza akoresheje mu ngingo ya 31, ntabwo nize amategeko simbizi. Noneho ndavuga simerekeza isimbura integuza, icyo ndakirekana abandi icyo cyo si ni umunyamategeko. Bigeze ku by'imishahara y'ibirarane, avuga ko ADEPR nta birarane by'umushahara ifitiye, avuga ko biri muri dekonte bampaye. Ikirarane cy'imishahara ni uko Imana izo kopi itazifite, ngo ikirarane cy'imishahara cyanjye kiri muri dekonte ya 600 bampaye na 74 n'amafaranga 747. Nyamara ikirangane cyanjye ni miliyoni imwe n'169,000. Nibaza si koko miliyoni imwe n'169,000 biri muri dekonte ya 600? Barangije arakomeza avuga ko ibi imisanzu ya RSSB ADEPR yayitanze neza, kandi ngo nk'uko bigaragazwa na Reve ya RSSB. Nawe nyumve, Reve ya RSSB igaragaza ukuntu nagiye mpembwa amafaranga, banzigamira ku mafaranga atandukanye, we agahamya ko ADEPR yabitanze neza. Aho rero njye sinabonye imbaraga z'ubucamanza, nabonye imbaraga za ADEPR, kuko njyewe ntabwo mfite amaboko, nta n'undi uyafite yo kuburana n'abariya bagabo bafite amafaranga, kandi ibyo ayo bafite ni ayacu tubaha bakoresha ibyo bishakiye. Hanyuma ikintu baruciye ku itariki ya 1/3, ikintu cyongeye kumbabaza kikanshingura umutima wanjye, urumva ko narimbwiye transparence. Uwo mucamanza yahise ava no kuri urwo rukiko, bamuhamagaye ku wa mbere hava ku wa gatanu, ariko asiga yaburanishije undi mukozi wa mugenzi wanjye wari ku ntaburi wa Kanyinya muri Nyarugenge. Nanone turega bimwe ibimenyetso bisa, imerekeza twese twahawe zidasa, noneho agiyeho gusoma urubanza rwe ntabwo mbizi nimba ari uko yari yumvise byamenyekanye, ntabwo mbizi. Avuga ko ADEPR noneho mu rubanza rw'uwo Kanyinya
Nguo mko na wakanyina. Abade perige za ita wani ya nilibuzi. Ilana alitugwandiko. Uhashitika iminota chumutani mguruanza kusoku. Bababaru kubisemuli sisteme basaba urukiko rw'agasaba ko urwo rubanza rwongera rugafundurwa kuko batarumenye ibigure ntibanita ariko reka wumva maramaza mu isoma ry'urubanza yavuzwe adeteri yashashe amasezerano yayigira imbabazi Françoise idatanze integuza kugira ngo igira imbabazi abashe kuba yanashaka akazi ahandi nk'uko amategeko abiteganya. Mugegewe yavuze ko nta ntiguza nagomba kugira gute guhabwa. Amabaruwa yatwirukanye arasa. Twirukanye umunsi umwe muri saa rimwe n'impamvu zatwirukanye n'izi. Nibaza nge naziziki. Arongera avuga amuhesha indishyi zo kwirukanwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Nibura iyo mburanishwa n'umuco n'abacamanza batandukanye nari kuvuga ni buri wese yagize uko abyumva ni umucamanza umwe watuburanishije twese akaturubanza mu buryo butandukanye kandi ibimenyetso bisa umucamanza ni nde yitwa Ntagarama Adele Ntagarama Adele akorera he ubu bamujyanye mu rw'ubucuruzi niko numvise hanyuma ikintu cyadutangaje ni uko mu rubanza rwa Françoise yavuze ngo ngo ntabirara na adeperi ku by'imishahara ngo umufitiye ngo adeperi yisobanuye ivuga ko kandi yaranditse ivuga ko urwo rubanza atarumenye batarumenya ayo nta mabaruwa dufite mu by'ukuri koko njyewe nimba uri umunyamakuru pe bintu byabayeho nahoze numva avuga ngo njyewe ngo yababaje abantu yababaje twirukanye ababaza abana bacu bakwiye mu mashuri imiryango yacu iriho irishyura inguzanyo twari twarafashe icyo gihe bavuga ngo nishyure 600 ndakubwiza ukuri ko data wambyaye atuye mu karere ka Kirehe yashyize isambu ku isoko agira ngo yishyure adeperi ayo mafaranga itaza gutesha akazi shimpuruza ku nzu y'abana banjye abura umukiriya mu by'ukuri reka mubwire abanyarwanda turababaye tubabajwe n'ibintu Zari yakoze n'ingoma ye mu by'ukuri bahemukiye abanyarwanda mu buryo buteye ubwoba ubu ndi mu rukiko rw'iki rw'ubujurire nabwo mbifashijwemo n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya mu by'ukuri nibwo bwatumye njurira nari nabuze amafaranga y'umunyamategeko reba ku manwa kuri mu manza n'akazi ufite nibwo rwatumye njurira bampa icyangombwa cy'ubukene niyo wajya kubabaza nanye ndagifite nakikwereka wari usanzwe uri umukozi ukora ndi umukozi nakoreye itorero kuva ikimana cye 2008 noneho naba umwana waryo 1996 iby'itorero ryagezeho byose ni twebwe twabibagejeje amaboko y'abakristo ariko ibyo badukoreye none se agifite abana bangahe njye mfite abana babiri umwe yari ageze mu mwaka wa gatatu wisura segonderi ubu mubwire ejo bundi umwana wanjye yiga hano ku kigo cya Kagarama niho ntuye nari naratanze 2,200,000 sigaramo 30,000 umwana bamwangira ko asusha kubera ibyo 30,000 ibyo byose ni ibinyibutsa ibyo Izayi yankoreye ntarigeze mfashwa mu buzima bwanjye nkubwire ko umwana wanjye agiye gususha ari inshuti y'umuryango mu rwego rw'akagari yambaye ijire iramujyana ubwo itorero nzarikunda gute usibye no kurikunda n'igihugu ko ririho ritwangisha igihugu niba Izayi akora ibintu avuga ngo ni igihugu cya mutumwa
cyamutumye kwica abantu niba umuntu aganye amategeko ngo ahabwe ubutabera umuntu nk'uri nk'umucamanza nk'uri agatanga ubutabera bumeze kuriya biriya ni ibintu butandukanye ku bakozi bamwe baregera bimwe ibintu bisa mu by'ukuri mami ufite umutware se ndamufite reka nkubwize ukuri ndamufite ni akazi nk'iyo nzu yose nk'iyo nzu njye nayubatse mu myaka yose nakoze akazi nafataga inguzanyo muri beka nkayifata no muri sako icyarimwe nkemera nkasaranganya amafaranga asigaye nubaka inzu y'ibyumba bitatu na saro ariya deperi yari ije guteresha akazi buruse aho ari banki nafata inguzanyo nubaka umugabo nta kazi agira na mba muramu wanjye niwe waje kumuha akazi k'umusekirite mvuye ku kazi yishyura sako kwishyura ibihumbi 38,500 ahembwa 50,000 bagakata bibiri by'agatabo agahembwa 48 48 tukakwishyura sako tugasigara n'90,500 ngaho mbwira uwo muryango w'umunyarwanda ukuntu ubayo mu by'ukuri hanyuma abakozi bagenzi bawe nabo bari muri situwasiyo zimeze gutya bose njye nkubwire bose bafite ibyo bibazo nkubwiye nibyo bafite ese akazi mwakoraga bamaze gushyiramo abandi nuba bo bafashe paruwasi basigaza muri paruwasi 440 basigaza paruwasi 134 izindi zose bazikura izo bakuyeho zose abakozi bahise babakuramo babakuyeho twebwe nta kibazo dufite reforume ziraba na leta irazikora pe ariko itegura abantu ntabwo ifata abantu ngo umukoresha agenda aryame arangiza buca azahita akubitaho badukoresheje inama kuri 34 kuri 3 z'ukwa kane batubwira ko hari amavugurura agiye kuba nibwo bwa mbere twabyumvise mu matwi yacu baduha ibaruwa itwirukana kuri 29 z'ukwa kane iyo nama ntibanavugaga ati nibura ayo mavugurura azaba igihe kinini nibura ngo dushake akazi ahandi ko mu by'ukuri izayibintu yakorewe abanyarwanda nibyo shaka numva amarira y'abanyarwanda atazayakira asabwa agiye kumugwa nabi ahubwo si imana imana yo igira ngo iranayikumva ibaye iyumva reka mbwire abana b'abanyarwanda baricaye ibintu izayi yakoze ndahamya neza ko nibura nk'10% by'abaturage batuye u rwanda cyangwa 20% nibo batabifiteho ingaruka ubusa abavandimwe banjye birirwa bahangayitse kubera yuko bari bahangayitse nta nubwo banasengera muri adeperi rwose ariko ikibazo cyabaye muri adeperi cyabafasheho ubusa umubyeyi wanjye ajya gushyira isambu ku isoko yishyura adeperi koko kandi ati sinakubwiye wavaga mu baro w'umujyayi noneho byarangiza ukaba ugiye no kwishyura amafaranga hejuru y'iyo yose bagukoreye noneho ngo nishyure 600 ngo yikize ubundi ngo 500 ubwo ngo mbese nabashoye mu manza hejuru y'umucamanza uvuga ngo ibirarane nsaba bya 1,000,000 na biri muri de konte ya 600 si ubwo n'utabuze gukuramo no guteranya ibyo bintu biravugitse ngo konje yanjye nasabye ngo sinigeze mugaragariza ko utari muri de konte yesa nagaragaza ibikubiye muri de konte na de konte ubwayo ntiyuzuye yaravuze twerekanye ko bampaye imperekeza zidashingiye ku mushahara nahembwa noneho we umucamanza akomeza kuvuga ko babariye ku mushahara nahembwaga uri muri kontra noneho nkavuga ese mu by'ukuri niba historiki igaragaza ko umushahara wahindutse kuva 2019 mu kwa 11 icyo ni ikimenyetso cya mbere ni historike kabiri rero reveye ke sosiyare ubwayo igaragaza ko umushahara wahindutse
kandi uwo mushahara mushyashya bataratangira kuhemba ibice na uhembe w'amezi atanu yuzuye none icya gatatu mfite kandi byemejwe n'umukoresha niba umukoresha atarahindiye kontra y'umukozi ikosa ni ry'umukozi ku buryo arihorwa akavutswa uburenganzira izayi yaraye munsi nigeze kurwara sinzi ukuntu narebye profile ye ndayireba nikangura ndi gucepura cyari muri cya gihe cya korona nkajya mbabara agatuza nawe ni igifu cyamaze gusa n'icyangirika nkababara n'ibito aravuga ati korona ya delita ni ugusigaye ifata nanjyana kwa muganga ngeze Kacyiru umudogiteri arambaza ngo wafashwe gute aho kumubwira njye naraturitse ndarira nk'amasaha abiri ndamubwira nti nta kindi ndwaye niba ushoboye kumvura adeperi bariyumvura niyo ndwaye bafashe igihe cyo kumuha umuganga unganiriza nk'amasaha abiri nta muti cyo gukora bampaye uw'igifu banyandikiye imiti njya kubura muri farumasi y'igifu kuko nimva umuntu ari umusumba jyewe ubwanjye no kumureba niyo muye n'umuntu wirabura singiye kukubera munini mpita mpfuka mu maso umutima wanjye urikanganyira ngo niwe mbonye yabaye umugome ku rwego rugeze aho ngaho cyane kuko yaramumukiye iyo umwana arwaye icyo yakoze ndakibuka iyo umuntu ampaye invitasiyo icyo yakoze ndakibuka nta kintu na kimwe buri munsi kitanyibutsa ibyiza yankoreye nanyirukane nambe ibyanjye nanabimbe nareke kunshora mu nkiko ubu ngeze ku rukiko rukuru rwa kigali narajuriye ubu iyo ntajurira bari kuza guteza kashe munsi kuko mu by'ukuri itorero rya adeperi twahoze turi abantu bazima umuntu w'umushumba umushumba abashumba baparemuka umwana reka nta n'ikindi kibazo itorero rifiteho kuko nta kindi kibazo wagiranye n'itorero nta na kimwe reka nkubwire ubu ntikabitera ngo ni ubuyobozi bwa izayibu nubona ibirego adeperi ifite ibirego byinshi mu nkiko birenze ndahamya neza nta wurega adeperi yanze adeperi ariko ubuyobozi buri bwababaje abanyarwanda kugeza kuri amina shiti yanjye na za modoka bicayemo nitwe twaziguze ni amaboko y'abakristo byaba ngira ngo n'ubuyobozi bwa iza nibwo bubaye bubi mu buyobozi bwose bwabaye bavuga tomu ni umweranda niyo bamushyira hariya twamushinjura kuko ibyo bamushinja nimba yaranayariye nibura yahaye abantu amahoro anashakira n'abantu akazi agira n'umumaro mu gihugu niyo nzu yarayubatse turayibonera igare ubuse uyu nguyu mumaro akoze ni uwe ngemba bari unyerete n'inyungu bifitiye igihugu ni iyihe niba abantu ibihumbi bitatu ubicaje bari kuvuza induru abana bicaye batiza mutabaza perezida wa repubulika w'ubukera da turamutabaza tunyuze ngewe wahanyereka najyaje kwa perezida nge nanajyana imikirize y'urubanza inyuranye kabiri nabaza icyo nzirangiye niba nari umunyarwanda oya niyo uvuga umuntu mva ko uri umunyarwanda nyawe by'ukuri njyewe sinagomba guhebwa kandi ingingo yakoresheje ya 31 ni nayo yakoresheje ahesha umuhungu w'intebe ukibaza ariko n'uwo mucamanza njyewe reka mubwire ararengana ko ntabwo waba wegewe n'abantu bameze kuri iyo ngumu muzima abanyarwanda twababajwe na izayi biteye ubwoba ko ntabwo mpamya ko perezida ibintu abizi niba abizi se mu by'ukuri abanyarwanda bararetse twitwa na izayi imana izamuhembere ibyo yakoreye abantu umubabare ababaje abantu izamukubire karindwi izabimukorere
nawe yumva ukuntu kubabara bimera akabaye muri adeperi ko kararenze kabisa kadutegereze ngewe uko uhamagaye nk'ubu sinavuga ko nafashe avansi muri beka nayifashe ari ebyiri na magana kubera kutamemba bahagarikisha inguzanyo yanjye bagiye kunyirukana beka impamagara imbwira ko ndimo miliyoni eshatu bahagaritse umwaka wose ubwo se ndimo eshatu kuko banki yampaye eshatu kuko yampaye ebyiri na magana atatu arizo zanditse muri konta ibyo byose ingaruka natewe n'umukoresha agiye kutuzuza inshingano ze nta kazi bafite kandi ni ibintu byatunguye abantu nta nteguza batanze ngo bandike bati Karekezi Joseline tukwandikiye tukumenyesha ko itariki iyi ni itazaba ukiri umukozi reka dutegereze aba nta kibazo bafite bariga mu mashuri meza bararyama heza bararya icyo bashaka abandi baraburaye abandi bamaze kana abandi bavuye mu ishuri izayi imana izamuhembe reka nkubwire nigeze kujya gusenga nashatse imbaraga pe hari yaje korari ya yerika iriya jovagiri kumwe umuntu yicara mu rusengero agasenga nubura amaso mbona gatesi kuri aritari uriya wagiyeho na izayi ubundi abantu babikora ni batatu ni izayi ni budigiri ni gatesi ejo nawe tujya tunamwumva ariko izayi budigiri gatesi n'ubu yamaso ndamubona kubera aririmba muri ya korari mbona yicaye ku ruhimbi nagiye kumva numva umuriro unyetse mu mutwe nyaha mu mutima wanjye ni mana ngiye gusanga abapasiteri bagendera hari abagendera cyane abapasiteri hari umupasiteri wuzuye umwuka wera yakunda kuzuye umwuka wera arira noneho aza biza kumubaho bagira ngo ni kumwe yuzuye umwuka wera bimara igihe kinini arira amasaha agiye bagiye kumva bombi baravuze ngo izayi uri umugome izayi urahemutse agendanira ko nta n'ubwo ari umwe nawe ubwo arabizi kuko yigeze kubivuga ngo mwihangane ngo mwarabo byatangiye no gutera ihungabana nkibaza niba azi ko umuntu yahungabanye ku bwe aricara akumva afite amahoro mu mutima niba yarigeze kumenya imana n'umunsi umwe kuva uwo munsi nahise nsohoka ngo ni imana ingiriye neza mvuyemo nahise nsohoka ako kanya ndataha kuva uwo munsi ndasubira mu rusengero rwa adeperi njya gusenga mu byumba nkajya gusenga wumve ngo narahungabanye ku buryo nabwiye n'umugabo wanjye si n'umbabarire ndakwinjira sinzongere kubona wambaye kositimu kuko iyo mbonye uyambaye mbona uri umupasitori kugera n'ubwo ujya mu bitaro koko narahungabanye bimwe biteye ubwoba mu buzima bwanjye nuko nta nimero yanjye igira njyewe ugiye ureba sitati yanjye nibwo wamenya urugero rw'ihungabana nk'ubu bambwiye ngo tujye kugupima mu cyuma kireba mu mutwe sinshobora kubemera ko basanga narangiritse ko n'umukiri na mutoya ukabyara we ni mutoya ntabwo nari nzi ko nzahura na izayi mu by'ukuri kera umuntu yabonaga umushumba akamugira umubyeyi reka nkubwire maze bamaze kunyirukana ngewe banki ya beka yacanyeho umuriro maze kuncanaho umuriro abantu bakora urubuga rwo kunyitangira kuri urwo rubuga nakwereka mesaje kandi nandikire ndayizeye mubwira ni mushumba muri aho ko umushumba w'itorero ko mbafata nk'umuntu abafata nk'umubyeyi w'umuntu mwanyemerera nkabashyira ku rubuga rw'abagiye kumfasha kubera ikibazo iki n'iki ariko nari mbizi ko atabikoza yewe ko bifite ingaruka njye nagira ngo umwereke umusaruro uriho uva mu bintu yakoze yaragusubije se basizaye yaransubije ngo nta kibazo ngo nimushyireho mushyiraho ahantu mubereye
na message nimwe atasamaga kuruhuruka ariko nayo yandi baritanga ijana baritanga iryitana abantu baritanga bigera kuri 1950 izaye nta n'igiceri cy'icu yatanze nta na message yatanze nimwe ndabifite hano nabikwereka namwe musabye ngira ngo mwereke ese ibyo yakoze biba biratanga uyu musaruro byatangiye gutanga uyu musaruro mu gihugu niba umuntu yari yifashije anafashe igihugu mu yindi misanzu yose akaba yindutse umutwaro w'abantu ubu nibwo ngo z'igikorwa nimba bibaye kuri umwe se ku bandi bimeze bite nta n'igiceri cy'icumi yatanga amakuru dufite nuko imana ibirimo niba ibirimo nimbabarire jyewe jone naranse kuri sitati yanyu umushumba umwe ahita amamagara arambwira ati woya ntago jye nanditse ngo mana nzi yuko kuva naremwa sinigeze mbona uhemutse nta nubwo nigeze numva n'uwahemukiye ubu nijye waba wigiyeho guhemuka imana n'indi hari ko twayisenze n'ubu tuyisenga amanywa na nijoro nubwo nkubwira ngo simbasha kujya mu rusengero rwa ADEPR senga buri munsi igasanze kajya mu butayu ariko kumbwira kongera kwicara mu rusengero rwa ADEPR nkabona bamagaze imbere yego murakoze.